Wambwira ngo nkuremo ikintu kimwe. Nakuramo sex. Ukazabaho utagize? Ariko bite byawe? Yego, mfite umuryango wanjye umeze neza nk'ufite. None se impamvu wayikuramo ni uko wenda uko wayitekekaga atari ko wayisanze? Inye. Hmm? Sex nayikuramo pe. Kubera iki wayikuramo, ko abandi bavuga ngo ni ikintu kiryoha ku isi? Ubwo hari wenda nuko simbizi, ariko ntago sex ntago yandutira umuryango, ntago yandutira Uzi ko ubwo famille. Kano kanya ukuyemo utazanabyara ubwo. Kandi already naba mfite famille. Famille ihari niyo ufite ubu ngubu, bamuvukana, mama, ndi kuvuga ubu kano kanya. Hanyuma nyikuyemo iyo byabigenda gute? Famille? Ntabwo mbizi. No, kandi already nayo nyikuyemo ntabwo nazabyara, kuko kandi already nta famille nemerewe kugira. Oya, famille ndi kuvuga ni famille yawe aho uvuka. Oya, ivuyemo itariko. None se wowe nanone kubera iki? No sha, byihorere. Wakuyemo Sex amafaranga se, ubu se yaje uburyo umuntu abyara atakoze sex? Wabyara se ni ibiki? Nkuremo amafaranga? Ko utaryamye iwanyu se? Ko wicaye hano urimo urakora?